Iwacu Media TV. Ibihe byiza nanone bakunzi bacu, ni Amza ugarutse. Igice cyo ni Iwacu Talent Show. So dufite amakuru ababaje, navuga ko ababaje cyane kuri MI Empire ndetse na Irene na Niyo Bosco, aho Niyo Bosco yanditse urwandiko asezera rebo yitwa MI Empire, avuga ko aho yateganyaga kugera abona atariho arimo kugera, kubera ko ari kubona ko ejo hiwe hazaza uburyo biri kugendamo atareka abyifuza. Akaba yandikiye MI Empire ngo asezere. Bitunguranye rero twavuganye na mugenzi wacu Irene, atubwira amakuru yose ku byifashe ndetse no ku bivugwa kuri Niyo Bosco na MI Empire. N'abatindiye rero mukurikire ikiganiro twagiranye na mugenzi wacu Irene. Nk'ibisanzwe ni The Lies, The Show, The Talent, The Growth. This is Iwacu Media TV. Iwacu Media TV. Murakoze, banje no kubashimira. Ishusho rero ukuntu imeze nuko ubu Niyo Bosco ntabwo ari umwe mu bahanzi babarirwa muri MI Empire nk'umuhanzi, ariko nanone ni umwe mu bahanzi babarirwa muri MI Empire nk'umuryango. Ntuzatanye kuko ni umuryango wamureze ibihe birebire. Rero nk'ibisanzwe mu muco nyarwanda hari ubwo umwana akura akavuga ati mundeke njye no kureba ubwiye uko bumeze. Ni byiza rero kumushyigikira kurusha kumutera amabuye. Nuko bimeze dusabye ko twaba tumuretse tukamuha umwanya agakorana n'abandi cyangwa se agakora ku giti cye kugira ngo arebe uko bimeze. Ni byiza rero kugira ngo tumureke nabyo abikore, ariko anytime kubera ko MI ni umuryango abariye kuba label, tugomba kumushyigikira ndetse tukamuha impamba rwose akagerageza akareba. Irene, ukunda uri mu bantu rwose njyewe nzi neza ko bavugisha ukuri uko n'ibintu biba bimeze. Abantu benshi iyo batandukanye n'ababafashaga mu muziki cyangwa no bindi bikorwa by'ubuhanzi, akantu ko kuvuga ko hari ari mu rugo azakomeza kubasura cyangwa bazagumana nikajya kaburamo, ariko mu by'ukuri ni iki kintu cyaba cyabaye cyatumye wenda avuga ati ngiye kugenda cyangwa se mureke ngende? Mu mpamvu yabahaye zerekana ubwo bukore bwo kujya gushakira ahandi nizihe? Urakoze, ubanje akantu keza ko uzi ko mvugisha ukuri, cyane ko n'ijambo ry'Imana rivuga ngo nitukumenya kuzatubatura. Bosco ubu ngubu navuga ko ntabwo ari umuhanzi mutoya, umuhanzi mukuru ugomba no gufata ibyemezo ku muziki we. Kandi twebwe nta mategeko manini tumushyiraho yo kuvuga ngo wapi dufite kontara hano yawe irakuziritse urishyura ibiki. Si ngombwa, kubera ko njye mu nyungu zanjye wenda nko kuri kampani ni ukubona Niyo Bosco ameze neza mu buzima bwiza. Nimba rero we mu mboni ze ambwira ko hari ibyo abona byamuha ubuzima bwiza kuruta, ni byiza kumushyigikira kurusha kumurwanya. N'undi uwo ari we wese utekereza nkanjye yakumva ko ari byiza ko twabigenza gutyo. Rero ikimujyanye ni icyo rwose, nta kindi. Kandi nubwo avuga ngo wagiye ngo kuvuga ngo waragiye, ntabwo agiye. Icyo gihari ni uko twahinduye imikoranire. Ubu ntabwo ari kampani nyizongera kuinvestinga mu miziki, ariko kumugira inama ni ibintu dukora buri munsi. Kumusapotinga mu bikorwa bye, n'ubundi nzakomeza mbikore nk'uko nasharinga indirimbo ze, ntabwo biri buhinduke rwose. kugira ngo mujye mubona wenda abantu batandukana, ukabona umwafurowing undi, ukabona mwagiye gutuka undi agize atya. Siko bimeze twebwe. Twebwe igihari, n'abashaka kureba detaye bajya mu kiganiro twasohoye, byose birimo ko igihindutse ari uko tutagiye mbese mu miziki ye, ariko imikoranire yindi irakomeza ibeho, kubera ko buriya twe ntabwo twubatse label. Nabivuze kuva kera, twubatse umuryango mugari. Mwubatse umuryango mugari, nimba nibuka neza Niyo Bosco niyo muntu wahereyeho utangira mu biganiro wakoraga kuri aho wakoraga icyo gihe
mwereka abantu bigeze aho navuga ati umuntu twamukora indirimbo afite ubushobozi apare ubumuga yari afite ariko koko nyine disability ntabwo ari inability nk'uko abantu babivuga waranabigaragaje nta n'umuntu utagushimira kuri icyo kintu ariko imbere yanjye ndimo ndabona inkuru yanditswe na Nsengiyumva Emmy yanditswe itariki 28 z'ukwezi kwa 10 2022 yanditse saa 3:09 z'ijoro hari ahantu igika cyayo cya mbere havugamo ngo kimwe mu byo Niyo Bosco ashinja MI Empire ni ukuba batamukorera ibihangano nk'uko biri mu masezerano ngo ikindi avuga ni uko kuva batangira gukorana atarahabwa 30% by'amafaranga aturuka ku mbuga nkoranyambaga zirimo na YouTube. Iyi ni inkuru nkotinze ku gihe.com. Ibi bya biri mu baruwa yagushyikirije gihe.com cyangwa se uwo munyamakuru wundi witwa Emmy ubwo ari muri management ya MI uburyo agomba gutangaza amakuru itamuhaye. Icya kabiri imikoranire yacu n'umuhanzi dukorana kandi imibereho tubamo ntabwo uburyo yose tuyandika mu mpapuro. Yego. Tuvuga urugero ntabwo uzasanga muri kontra nkeka ko uwo mugabo adafitiye kopi yanditsemo ngo Bosco nta rwacu tuzamuhura. Yego. cyangwa se ngo nta itara tuzamuramira cyangwa se ngo nagira ubukwe tuzajya kumushinya cyangwa se bene wabo nibagira ubukwe tuzabigenza gutya. Ibyo ntabwo biba birimo. Umuhanzi agira imibanire abanamo na management ye, yego bakagira kontra ihari ifite ibyo ivuga bishobora no kurenga kuko ushobora gusanga n'indirimbo twamwemereye kumukorera muri kontra zirimo twe twarazirengeje bitari uko turi ibikorwa ahubwo kubera ko twifuza iterambere. Ushobora gusanga ayo mafaranga twarayamuhaye cyangwa se tutaranayamuhaye bitewe no kumvikana kwacu nawe. So rero iyo umunyamakuru mvuze nk'uko yanditse ibintu nk'ibyo ntanagaragaze source yabikuyemo, we avuga ko ari ibaruwa kabone naho byaba ari byo sibyo, kabone naho byaba ari byo, ni byiza ko utangaza amakuru nk'ayo ngayo udafitiye gihamya. muri make ibi ni ibinyoma ntaho bihuriye n'ukuri kuri mwe baba bandikiye. Ni ibinyoma kandi byambaye ubusa. Okay. Irene, ubushize hari ibyo Niyo Bosco yari yatangaje mbere yuko wenda mushyira hanze aya makuru, nakunze yuko nibura wagiye kuri YouTube channel mukanaganira kugira ngo n'umubano urimo kuvuga niyo byaba ari ukubeshya ariko nibura ni ikinyoma cyiza. Ubushize abitangaza biriya bintu byo wabyakiriye ute? Wari ubizi ikibazo wenda yari afite nk'ikiye nk'umuntu wari umuri hafi cyagiye avuga ngo abantu bamusengere yandika yabaruwa nimba nayo warayibonye? Ni byiza ko nzi neza ko mufite nimero za Niyo Bosco. Ibyo bintu mwamubaza akabibisubiza kuko nawe afite uburenganzira bwo gutoka. Imbuga nkoranyambaga twarazimwubakiye turazimuha. Meme tunamwigisha kuzikoresha. Kuko tumufata nk'umuntu mukuru ugomba kugaragaza n'amarangamutima ye igihe cyose yumva abishaka. Ubwo nk'umuntu ubafata nk'ababyeyi si cyo gihe kumwe mutaratandukana ntimwayakaye muzi wenda situation arimo. Situation arimo twarayimenye birumvikana ko ntabwo ubona biriya bintu ngo buri kugira ishyika, birumvikana uwari wese twe no kubeshya uwari wese atubonye ntiyabara kugira ishyika kurusha kwihutira kuri social media. Yego. Iyo banzi ko yaba mbona ari ibintu bimbangamiye cyangwa se bifite icyo bifasha abantu nanjye nari gushyira ibindi kuri Instagram yanjye. Yo gucekinga rero Instagram yanjye ntacyo nigeze mbivugaho kubera ko nabonaga nta mpamvu yabyo, abifitiye uburenganzira bwo kugaragaza ko yishimye cyangwa atishimye. Ariko icyiza ni uko mu kiganiro twakoranye byabisobanuye pe, yavuze impamvu yabikoze. Umukuru we arafunze sibyo, umukuru we bavukana mu nda wamwitagaho like day to day. Uwo muntu umeze gutyo ni umuntu wagerageje gukora ibishoboka byose ngo afunguze mukuru we byaranze. Ni umuntu usanzwe wifitiye ibindi bibazo by'ubuzima nk'umuhanzi ufite n'ubumuga bwo kutabona. Ni umuntu usabwa kugaragara nk'umusitari, ni umuntu umuryango wishyuza ibintu byinshi atari ubashe kubona uko abyishyura bitewe wenda na situation arimo. Rero kubihuza n'amarangamutima ye akexpressinga ibintu mu burenganzira bwe
ntabwo ari icyaha kandi abantu bamukunda bafite n'uburenganzira bwo kumenya ubuzima abayeho igihe cyose nawe yabyemeye. Ntabwo biri mu nshingano zawe kumubwira ngo wigaragaze uko feelinga kandi nyine narabimutoje ngo ujye ugaragaza uko feelinga. Irene, wenda tugana ku musozo kuko ntekereza ko abantu babanye bamugane bagira byinshi baba baziranyeho. Iyo kontra mwagiranye mbere yuko mukorana ishobora no kurenga, ushobora no gukora ibirenze ibyo kontra yavugaga, wenda uvuga ko byubahijwe bikaba byanarenga, ibintu by'ingenzi byari bikubiyemo ni ibi? Ntabwo mvuze ko byubahijwe bikaba byanarenga, ariko birashoboka cyane. Mwe nuko kandi byanaba bikeya. Mpamvu umuhanzi atari byiza ko umugira itungo ukamuzirika oya, igihe cyose yumva atanyuzwe n'ibyo akorerwa cyangwa se afite uburyo yakora ibirenze ibyo wenda abona, kuko nta nubwo ukamwereka urugero. Nta lebo n'imwe yo mu Rwanda ifite ubushobozi bunganya wenda na Wasafi, reka tubivuge gutyo. Nimba umuhanzi nka Mbosso agira ibyo akorerwa akavuga ngo ari okay, ariko ejo mu gitondo Harmonize akavuga ati njye ntabwo ndi okay, mu mabikeya tuzi n'ibyo bamuhaga ukuntu bingana, ntabwo umuhanzi wo mu Rwanda we umubwira ngo kuba yakoresha uburenganzira bwe, cyane ko tutabimubuza, ntabwo tumubuje kubera ko dukunda pare ko umuhanzi ni umwana dukunda cyane. Tutanaza navuga rwose n'abantu babyumva babimenye, Irene nta na rimwe azajya muri beef na Neo Bosco. Nta na rimwe izajya muri beef na Neo Bosco kubera ko Neo Bosco ni umuhanzi, apari ko umuhanzi ni umwana MIE yabyaye mubyaje ufunga. Irene, mu by'ukuri wenda turimo turagana ku musozo, nubwo haba hari ibintu byinshi cyane bizamo n'urukundo, nanjye ndabizi yuko mu bahanzi navuga ku bantu bahura nawe ntabwo abura kuvuga Neo Bosco, kunda umukunda, projet zawe ziba zigeze, n'abandi bari muri industry barabizi. Ariko hari n'ubushize nk'akantu gashobora kuba karabaye isi yose yabonye kuba gukurikira ibibazo bya Dorcas na Vestine tutajya kugarura none ahangaha, hakazamo kurebera kuri kontra kurusha kureba ibindi byabaye ku ruhande. Wenda mu by'ukuri udufashije kugira tubisobanukirwe neza, tujya ku ndirimbo gusa wenda na revenue sharing, kugabana ibyaje wenda kuri icyo kintu. Reka bigusobanurira. Ari 30% warayamuhaga cyangwa wowe wijya kuri kontra ya Neo Bosco kugira ngo nabigusobanurire. Umunyamategeko wenda niwe wabisobanura neza, gusa imwe mu ngingo nakubwira irimo nuko ibintu biri muri kontra biri confidential. Ibyo bivuze ngo urite ngewe nako urite we, nanjye ndamutse mbishyize hanze ubwo yemerewe kunjyana mu mategeko, kuko harimo umurongo uvuga ngo biri confidential. Wa murongo uhera hasi uvuga ngo umwe atabyubahirijeho uvuga iki? Kandi biri confidential mbikubwire se nabyo. Ni ukuvuga ngo ukuntu imeza nuko mu gihe uruhande rumwe utakohereza amasezerano nta n'umwe wagira icyo akora. Wowe uri kunsaba mvuga ibyo muri kontra kandi biri confidential. Ikintu utari kumva. Niyo mpamvu rero nabo ngabo bavuga ko babizi. Bavugaga ko 30% mba nkubwiye. Ntabyo nababwiye. Neme na Neo Bosco amenya ko ntabyo babwiye kuko arabizi ko kontra dufite iri confidential. Bo bavuze ko babibonye mu ibaruwa wandikiwe na Neo Bosco. Nimba rero baragabanye mu ibaruwa yandikiwe na Neo Bosco. Njyewe sofa ibyo wenda avuga tutamuhaye 30% y'ibyagomba kuva ku mbuga nkoranyambaga zirimo na YouTube. Ntabwo ndishaka kubera ko nanakubwiza ukuri ko iyo YouTube uri kuvuga ubu ngubu ntawe ubintegetse, sibyo? Nta n'igice cy'icumi tumwishyuje twayimuhaye ngo ayijyane yose ukayishaka. Reka mwongereho n'ibindi. Na copyright zose ku ndirimbo ze afite full copyright, nta ikintu cy'icumi yishyujwe. Turamutse dushaka kubicuruza twakabaye twabigundiriye, ariko oya, ntabwo ari yo gahunda ihari.
ubundi hari nuko Bosco aba comfortable agakora umuziki rwose atuje kubera ko ni umuhanzi w'umuhanga sibyo ni umuhanzi twifuriza iterambere kandi mu buryo bwose bushoboka byanga byemera azabigeraho hari ibyo twamukoreye tuzanamukorera n'ibindi anytime ariko sofa inzira yose yashaka guca mu buryo abone imunejeje tuzamusapotinga nicyo gisa. Irene urakoze, sinzi nimba wenda hari ubutumwa ufite. Mu by'ukuri urabizi ibintu nk'ingi bibaye abantu bavuga ibintu bitandukanye, wenda bishobora no kuzamo n'ibirego, ushaka kuvuga ibintu we ukabyumva. Niyo Bosco mwamumaranye igihe kinini mwarakoranye, navuga ngo ukuntu yanagaragaraga ko akundi umuntu wese ukizamuka aba agaragara atarajya kuri spotlight cyane. Uyu munsi bari mu bahanzi bakomeye cyane bitabiriye ama awards atandukanye atangirwa hano mu Rwanda, indirimbo nyinshi, amavideo menshi. MIE nka company nta kintu umuhombye? Oya, nta kintu umuhombye kubera ko Bosco ntawe yagiye arahari. Nzira kuguma muri kubyita ngo ndafite ukuri, ndafite like amakuru yose, ahubwo mujye kuri YouTube channel ya MIE Empire murebe ibyo Bosco yivugira ubwe. Icya kabiri icyo nabwira abantu ni uko bitarenze iminsi ibiri turasohora indirimbo y'umuhanzi mushyashya. Umuhanzi mushyashya uzaba agiye muri MIE? Oya, ubu turi gufasha. Okay. Cya gatatu tariki 24 z'ukwa 12 2022 mu ijoro rya Noheli hari igitaramo cya Vincent na Dorcas. Kandi vuba naho bafite indirimbo nshyashya yitwa Nzakomora. Donc twebwe gukora ku muziki rwose biracyakomeje, ndetse na Bosco bafite indirimbo bashyira aribo bagezeho vuba. Uvuga ko imiziki ikiri gukorwa byo ni inkuru rwose tuzakomeza kuvuga hari probability hari yuko nyuma yuko no muri gihe hanze n'icyo kiganiro mwakoze kuko ugeze kugikora ubushize kuri experience heruka ya Vincent na Dorcas, ejo dushaka kubona mwongeye mwasubiranye yagarutse mu rugo mu buryo bwuzuye noneho nk'umuhanzi, cyangwa bitewe n'ibyo mwaganiriye aragiye for good? Ese mu byo yakubwiye abagiye abandi maboko agiyemo nk'umubyeyi hari abantu bamushyikirije cyangwa agiye kuba yirwariza? Ibyo bintu byose uzere mu kiganiro twakoze. N'iki ni ikiganiro turimo kuganira kugira ngo twumve nibura ahantu agiye. Abantu bagiye kubireba byivugire kurusha uko harimo kugira gusa reka ngo amakuru nk'uko umuntu w'umunyamakuru yashaka. Probability zo kuba twakongera gukorana na Niyo Bosco ibyo ntazihari kuko na n'ubu turacyakorana. Igihari ahubwo dukorana icyo mukeneye kumenya. Yego, ubufasha bwose Bosco yifuza ku bijyanye n'akazi dukora, kubera ko apariye kuba turi abajyanama mu bijyanye n'imiziki, turi n'abanyamakuru kandi dufite platform z'amamaza ibihangano. Tuzabimukorera tutamwishyuje kandi ibyo ntabwo tuzabihembesha. Ibyo n'igihe cyose yakenera ubufasha dufite tuzabumuha. Niba nabyite kuvuga ngo ese mama azagaruka. Yego, aho yagiye mw'abantu nta hantu yagiye. Erne, reka tugushimire. Ndakubaza akabazo kanyuma dusoza. Mwana aranduhura atirika ngo mfashe inshingano dadi namwe ngo yagiye. Dusoza Irene, nta kabazo kanyuma nubwo yabivuze mu kiganiro, ihangane ukadusobanurira. Yakubwiye ko agiye he? Agiye gufashwa nande nimba hari, cyangwa ntabwo urabimenya? Cyangwa ko agiye kwifasha? Next step ye nk'umubyeyi yakubwiye ko agiye hehe? Dite tugana ku musozo. Ndeka ajya ahantu heza gusa. Ahantu heza gusa? Ahantu yagiye ni heza kandi nanjye ndabyifuza ko ajya ahantu heza. Ni abandi bantu bagiye kumufasha? Ibyo bintu ntabyo nzi ko ntabwo anyibwiye sinabikuye heza. Yaguye ko ari ahantu agiye atagusobanurira uhita umwemerera arigendera? Heza rwose, ahansobanurira numva nanjye ni heza, ndavuga nti nanjye ndi wowe nagiye mwana wawe. Ariko hari confidential umva yahagusobanuriye, ntabwo uri kutubwira aho ari. Ahantu heza? Ahantu heza pe. Sirene ko atagiye mu ijuru tuba twumva ngo azaba ari heza, ko nta n'ubimwifuriza. Ahantu yakubwiye ni management zisanga zihari, ni umuntu w'umukire wavuze ati wenda nagufasha ABCD,
ni abandi bantu runaka. Bosco avuga ko atari afite abantu benshi babimusabye ko bakorana nta n'umwe aratumira officially ngo abitangaze kandi nafata umwanzuro azabitangaza namwe azabatumira muri press conference abibabwira. Okay. Ni imyiteguro y'igitaramo cya Nahawe Ijambo album launch yo igeze hehe tugere kuri updates noneho nziza itarimbanije reka mbere n'amakuru abandi bantu break it kabisa nimba hari amakuru n'ahari abandi bantu nuko apari kuba twaravuze ko Prosper Nkomezi azarimba muri iki gitaramo na n'itsinda ryitwa Gisubizo Ministry. Wow. Bamaze gusayininga ko bagomba kurimba muri kino gitaramo. Ni byiza cyane. Yego. Murinda habi Irene twizere ko byose birimo kuba bitaguca intege urimo urakora ibintu byiza mu ruganda rw'imyidagaduro ko haje cyane ubwo ngubwo naho muri Nahawe Ijambo. Murakoze ababyeyi. You want me